Base uzi ko nibyo amafaranga papa, Barasaze. Izina ry'Imana, umva babwire ukuntu byagenze. Akagenda ubwo bibuso. Ntabwo nkubeshya. Ubwo ibyo ni ibintu byo kuvuga. Sobansiza akantu keza da. Shagenda asa n'imbwa yasaze. Ege nzara iwanyu se barabizi? Oya, ariko ndajyayo, ndahita njyayo mu kanya. Mva nkubwire, ejo ngiye kuva mu rugo, umva, hari ahantu nari namanitse ikanzu nza nambaye. Noneho hari hegeranye n'ikote rya papa. Nkuruye ikanzu n'ikote riragwa, urumva? Mpita mbona ibifaranga byinshi papa yari afite, simbaza ngo abikuye. Numva mpita nkuramo 100,000. Nari nkennye, numvaga ngiye nko gupfa. Ndabase nyamuhe, nyamusabe. Nubwo ko Nk'ingazi bashare ku bucucu dutangiye. Ni ukuri narayiye. Mpinga nzima ameze nk'ababana bajya kwiba ibiceri. Narayamwibye da. Ndahamagara papa. Ubwo se ubwo uraba umfashije iki? Ndahamagara papa. Nyine mva nkubwire, ndangije ndayatwara, nabibwiye Louise, arabizi. Nanyumve. Ndabikatisha, ndayitisha. Ndamuhamagara. Ahubwo ikibazo nzirega nzayamusubiza ko nawe gahunda ni amafaranga mfite, ayo yonyine niyo mfite. Murasetsa. Ubu siko mu nkwennye mwana. Noneho ikintu kirenze n'ibyo 100,000 musigiramo veni. Shareka. Ni ukuri. None se ubwo biragenda bite? Ninyabona nzayamubwire ngo narayitije, ntazatekereza si kuva nabaho ntabwo nari niba. Mva nkubwire ikintu gisekeje rero. Ni ukuntu ibi bintu uri kubivuga nkumva uri kwibeshyera. Ratashama, mugira inama. Nta nama mfite, ngiye icyo nshaka nuko mutanga. Icyo ushaka nicyo gutangira se, umubi umutima uri kundya biragenda ute? Nyine mukora akazi, turabitekerezaho nyuma mu gihe turi gukora, ndabona ibitekerezo. None se basi ejo naraje nyanywamo esanse, urumva, mpita niguramo ibiyawurute by'abana n'icyo nayashakiraga nsanga nta nubwo yuzuye. Ntiwaraye ungurije amafaranga? Njyewe ndakuguriza nkurusha amafaranga. Undusha amafaranga se, ntiwaraye ungurije? Ariko wanteje mwene wanyu we. Gazete afite amayero. Ndangije ndamuhamagara, numva ari kumwe na Rodrigue, mpita mubwira ngo ma Josette muguze amafaranga kuba ayo ngayo amafaranga amajurano ntacyo amara. Uzi ko ngiye guhamagara papa? Umubaza iki se? Muguteza. Umubwiye gutya. Uzamwishyura cyangwa ntuzamwishyura? Nyine ikibazo kumwishyura namwishyura, kuba narayitije ntacyo. Munyumvire. Reka mubaze, azamwishyura se mubwire ngo Nicyo gake nzamubwira ngo akira nkwihera amafaranga, nzamubwira ngo aya narayatwaye se. Irege rero. Noneho ikibazo Irege. abantu bo mu cyaro baba bazi ko abantu bo mu mujyi bafite amafaranga ari abakire, noneho kunyumva namwibye. Irege cyangwa nkurege? Irege. None ndirega, ubundi umuntu yirega ahita akemura n'ibyo yishe. Gusa ndirega nta n'icyo ndi bumumarire, nta mafaranga mfite reka. Ayo naguhaye nijoro. Mbese sinakubwiye igiye kuyaguramo imipira y'umwana, iyo afite ni yaramwanze igera hano, kandi agomba kujya ku ishuri. Iyi mvura se byazagenda ute? Mfite andi ndayaguha wishyure papa. Ubwo se imyenda iraba ibaye ingahe? Nkurimo 200,000. 200 se byonyine? Ntabwo ari iby'amanyarwanda? By'amayero. Ubwo ni nka 266 ahantu nk'aho. Ntagasa neza, ubu ubu nibiraga iki? Ni ukuri kw'Imana, nutabivuga ndabivuga, urabivuga ntubivuga. Kandi shahu uri agashitani. N'aba Uzi agashitani. kuregana, ubundi kera ninjye wareganaga. Reka nkubwire. Oya, ntabyo. Umva, Reka umva, nkubwire. Ngiye guhamagara mama mbimubwire. Maze umukure ndabivuga. Mama yanyemereye 50,000 nyine. Utabikora ubu utajya gukora ikiganiro nabikoze ni izina. Kandi reka nkubwire. Papa si amasaha yabyutse. Papa ujya muri mese wa mu gitondo ngo ntabwo yabyutse, wimubeshyera yabyutse, gira vuba. Noneho kambaye, umva. Kamere nk'abagabo bicara bagafungura. Noneho Louise yatashye anseka. Ese kuki atakureze? Yararakaye. Cyakora cyo yambwira ati: "Urakajura, ubu wabuze umuntu Noneho usaba bazi ukuntu amafaranga." Shema, bazi ukuntu yavugaga ngo nyatware nyiwe. Sha, ubu papa, ubu Wowe urarareka. Shampinga, Mama, tureke blague, tureke blague. Papa yararetse inyama impyisi zihuma. Ntabwo ari abahamagara kuko Oya, Ntabwo yatekereza ko ari njye wayatwaye. Amafaranga mbese we yatekereza nde mu rugo ko nta mwana uri? Ubwo nyine abajura baraje barayiba. Biba amafaranga 100,000, basiga 20. Hoya, 100 niyo natwaye. Noneho ngiye gutaha nk'umwana w'i Kigali uvuye iwabo, mpita mubarira 20,000, ndayamuha, nsigara 80. Oya, noneho tureke Oya. Blague. Cyakora nta blague zirimo, narayibye. Nyine tureke blague. Cyakora iryo jambo uri kurivuga wumva. OK, narayitije basi. Oya, wibisiga amavuta, ubwo warayibye. Shama, iryo jambo ni ribi. Noneho mbaye akajura aho nabereye. Nyagasani we. Si ubu ngo uwiba ahetse aba yigisha uwo mu mugongo, ubwo ndi kwigisha neza. Babiri wari wagenye Sikayira n'uwo mu nda. Cyo kwa Mpinga, ndashaka kugufungira imisatsi, ariko uhamagaye papa ukirega. Oya basi, reka mbanze mbibwire Rodrigue. None Yezu we, Rodrigue yanyica. Urirega kuri Odira guha amafaranga, usubize papa amafaranga, cyangwa se uhamagare papa umubwe ko uzayamuha. Ibintu biraba bibiri ku izina ry'Imana. Nta blague ndimo. Oya, nta blague zirimo none. Umva nkubwire, umva ukuntu ngiye kubigenza. Ngiye guhamagara Rodrigue, mubwize ukuri, ayamenye amusubiza, ariko none aranyica. Sha mwana, wiseka, nabikoze nahubutse, none manika agati wicaye. Ngiye guhamagara papa. Basi uhamagara Rodrigue wo guhamagara papa. Oya, Odira yarandambiwe. Papa sha, ndahita amubabaza, ahita yumva ko nakubiswe. None ababyeyi bahita yumva ko wakubiswe, azambaza ati: "Kubera iki?" Oya, ntabwo ahita yumva ko wakubiswe, ko ingeso uri kuyirengagiza. Ingeso se mbikoze kangahe? Ariko sha, wapi pe, ntabwo nahamagara None Odira. se Ariko papa wanjye, nako abantu bo mu Roseline cyaro. Niwe wabyikoreye. Hamagara Odiri cyangwa uhamagare papa. Ngiye guhamagara Odiri nyine, mubwire ngo, urumva? Mubwire ngo? Mubwire ngo papa yangujije amafaranga 100,000, wayampaye nkayamuha. None se? Ntabwo azatinyuka kwishyuza sebukwe. Ntase se ko nawe Atari azaba byo. yayihaye? Nyine ntazatinya. None se ngiye nzamubwira ngo, ndamubwira ngo ko ari we namubwiye, ko mbega ikinyoma kinaniye. Umva, ndamubwira ko Sha Mpinganzi, nizere. Oya, mvuga Shema, ukuntu mubwiye. Uracana kamera ari uko Mpinganzi mamaze guhamagara umwe muri babiri abikemuye, ibintu ni bibiri. Oya, ndamubwira. Mwabanje mugakora. Oya, nabanza ngere na sha mwana, nta mutima mfite. Oya, ibyo kugira umutima byo ntabwo mbyitayeho. Wabikoze wabitekereje, wabigambiriye. Oya, narahubutse, nabonye inyama ndahuma kandi ni impyisi. Oya, reka imikino sha mwana. Oya, umva Cyo ukuntu ngiye reka kuvuga. imikino. Ngiye kubwira Rodrigue ko papa yangujije 100,000, navuye mu rugo ashaka ibihumbi Ese ijana. waretse nkabigura? Noneho Maurice yari yambwiye ngo papa yamubwiye ngo namuha amafaranga y'ubwatsi bw'inka. Noneho mvuga ko nanjye icyo kibazo yakingejejeho. Ngwino, urumva uko Sadire kaze tumabombarde. Bomba ridekeye. Ibibazo. Urumva? Oya. Noneho Oya mi, reka nyaguhe, ureke kubeshya umugabo wawe, sibyo? Noneho unayishyure, uzayanyishyure nta ribi. Jose, ubwo naba nkugiyemo imyenda, ubwo naba nkorera ipinda. Ese ko wakoreye kwiba? Ariko biriya bifaranga papa yabikuye ko adakora? Mbese ibyo birakureba wese ko wayakuye he utakora? Ubundi se ko ntabyo yambajije, ubundi ndajya kumwishyura mu biro? Ndakurega rero. Ninkwihakana se? Ndaguhamagara. Ntago wanyihakana, njye se nageze i Gatagara. Uzanyereka se ikizibiti ikihamya? Igihamya ni uko papa wawe amafaranga batarayareba. Kandi ubu kandi abasaza sha bari banjijure, ubu nta n'ubwo azi igihugu kirwana n'iki. Shake ko reka Alice aba tureke. Yampamagaye. Oya, ega papa ntabwo yatekereza ko watwaye amafaranga. Niyo mpamvu bataguhamagara. Cyokora saa 4 zirageze, biri seri dukoresha mi, ariko manza uhamagare papa. Sha, ni izina ry'Imana. Basi isura Biragayitse yama. pe. Ni ukuri kw'Imana, ubwenge kuzana isakoshi njya guhereza iri hariya hirya muri biro, amuhamagare umubwize ukuri. Genda uyizane. Irukanka. Hi guys. Umva, mumeze mute? Sa nari kundeba mu mirimo wariro. Oya, mumeze mute? Oya, Muri njya kuzana amahoro, ni ukuri isakoshi. kw'Imana, i prank Eh. nakoreye Rosette. Ntabwo nagenda njyaye Gatagara njyanywe no kwiba amafaranga papa. Reka reka, sinjya niba. Usibye no kwiba papa, ntabwo ari byiza kwiba umubyeyi. Pe, si byiza, si byiza no gukorakora, si ni byiza gutwara iby'abandi, si byiza. Ahubwo ndashaka kumenya ngo Rosette arakigikiye cyangwa ko hari ukuntu uba ureba ukuntu ukabona umuntu ntabwo uheruka kumumenyera ngo mukore mu kajisho mo gake. Ego, nuko ntafite ikinyoma gikakaye nyine ngo mu arakare bya nyabyo, biri funny nyine, kubera ko azi ko bita, kuko azi ko bitamba nyine, ntabizwiho, niyo mpamvu biri funny. Ubwo rero mubimenye rero, bagiye kumpa amafaranga nzishyura, ariko ubwo nta kundi ni uko. Rose, man, 260,000 nzabishaka. Kaka. Ngo hafi Na bitandatu ahubwo, ko bitandatu ngo mu manyarwanda se? Urayafite se? Eh, ndayafite avunja. Ariko nizere ko utabibwiye ango. Ango noneho yanserereza we. Kuri isuku dore natwara urufunguzo rw'umuntu w'umunyamibwa ntazi uwo ari we. Ubu yaraye hanze. Nabivuze nijoro, ntibansubize. Uru ni urwanjye, akafe kanjye kashize mwana. Nayo yakanukiraga. Ndagura ka. Wi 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 wi, ariko Jose uri umukire mwana, basima 500, korera bukunji Imana itakumva. Nawe nzabyara. Korera 10, bukunji. 20, 36, 3. Nayo yicaye. Amafaranga nayo arenga ku 100,000, sinyamuhaye. Umpaye nayo kohereza nayo gukata. Nga aha nuga nuga. 20. Oya, wamuhaye 20, ariko se 20 zayabura? Uhamagara wireke. 6, 70, Ntahamagara. 80. Ngaho ihamagara urege ndirege. Ntabwo tunayobora. Hamagara wirege. Sandirega mwana. Dore shamperope yanjye yashira, reka ndagura aka aya, ndabwira Sadama akahe kuri ujya umpa amverope. Umva, ndirega, reka tubanze dukore ikiganiro, uwo nari ndwaje arakize. Sawa, n'uyu mupira nawibye Alice. Ariko nkiga. Ni izina ry'Imana, yandika muri comment. Narijijishije nigira nk'umuntu ukonje. Nicyo kintu ndi butangire, ndavuga ngo mwiriwe neza, mumeze mute, ndiyemeze neza, uyu mupira ni mpinga nzima wibyariye, murakoze. Akoze kunsebya ase, ubu mba mvuga ibiki ubundi ko ngira amagambo? Teka, nukora ikiganiro wowe ukuyemo kandi nturi buresisite imbeho, sigaho. Njya kuwukuramo. Kuramo ntari nta kibazo, uraba wikengeye, ariko nuramuka bacanye kamera. Ndawukuyemo. Ariko nsize uhera umwana amafaranga nsigaranye. Nyine niba waravukanye n'impanga y'umujura. Nsigaranye 20,000. Ah, Jose, ko njye nta n'10,000 mfite ngo mfite njyewe, nanjye kubwira ngo Shema we nta kibazo ufite wakugurize. Nsigaranye 20,000 twonyine, ariko umunsi tuzahembwa nzahamagaza ahantu hariya ntugane. Ni ubwase ngo umwana ntabyo ashaka. Nzakubaza niba ari uwanjye. Yego, Nzabikubaza. Bikira Mariya, ubuse pfuye ntiwamwonsa muko? Kuba kumwansa ni kimwe, rero undi nzi iwanyu sikayiro yari ari mu ibere ryanjye. Ngaho. Ngaho mucane kamera dutangire. Ngaho bwira abadukurikiye icyatumye nguriza amafaranga. Jose, bwira abadukurikiye. Shema, babwire, suza abantu, babwire ko naniye. Umva, pfa kwisubira, wayampaye nta mikino Ikintu mfitanye nawe. kirenze, ikintu kirenze ni ukuntu utari bundushe imbaraga koko. Ndiruka, urafata se? Umva. Iki naribye, none urangurije ngo nishyure. Umva, iyo mikino yagiye. Hamagara so umubwire ko namwibye amafaranga. Ntunkinishe. Ntabwo namwibye, nakubeshyaga, dore ni prank. Ubwo ugiye guhamagara ngo data. Data nyine. Handitseho ngo data. Ntabwo babibona. Shema, birebe se nyine. Ntabwo byagaragara. Aho byagaragara, telefone Imana yanjye ishimwe irijimye. ntagiye kukwitaba. Papa se yanga kunyitaba. Yanze kunyita, ariko mwabivuganyeho, vugisha ukuri. Ni ukuri ko Imana naje numva afite ubugome bwo mu mutima muri iki gitondo. Kunyitaba pe, bwa mbere mu buzima bwanjye papa wanjye yanze kunyitaba. Ubwo araje kuguhamagara turi mu kiganiro, tutajya dukora ikiganiro. Wiyumva gute ese Jose? Wumvaga nakwiba papa? Nyine sha, ni ukuri kuvuga ngo wibye Kandi wumvaga biri seri? Mu izina ry'Imana. Mbese ubwo natekereza ko iki kintu wakimbeshya we wiba papa? Shaka nanjye ndi igicucu kabisa, gusa ukamwiba, noneho watashye ugataha ufite umugambi wo kwibana. Ngaho ibibazo. Noneho ukabigana Ruwiza ntagire icyo abikoraho. Rwize yahita akatisha imodoka ku kanya kete n'ubwira, ahita ansubiza, ahita avuga ngo tanga amafaranga, noneho banki, noneho ari isi. None ibibazo bubwiye Rusagara ako shandi igihwene, ndabise kuki ntabitekereza. Yahita anyica ngaho ibibazo, ibintu naba nkoze. Noneho uzi se umubyeyi byamubabaza, aravuga ati ubu umwana wawe. Ubu ndi gutekereza ko ari imibeshyo ubu aka kanya. Tugutsamo ja, tugutsamo baba. Bibaye ubwa kabiri, sibyo? N'ubwa gatatu, n'ubwa ariko sha, n'ubwa gatanu bizajya. Abantu bakunda prank mumbwire. Suza abantu, bifuriza icyiza, bahugure, ariko sha reka mbabwire, hari abantu kandi ikintu njye nabitekereje, iki kintu reka ntibabwire, hari abantu bava i Kigali mu murwa. Ijambo ryasonaga nabi we. Kwiba noneho birakariye bo byarangiye oroha. Ngo wibye yewe. Ubundi nari nzi kuri bucihure, urumva ukankatira, ariko sha. Mpa amafaranga yanjye, ibindi tubivugane mu nyuma. Umva, mbanze mbabwire. Mpereza amafaranga yanjye, ibindi tubivugane Itonde. mu nyuma. Turanze tuyakubitemo imirwi, ahubwo ya hene kwa kuguru kw'ihene ni kugura 15,000, turarya ku 30,000, utuguru tubiri karizi yose ariyo ngo twirire araje turayire. Twahita tumuhamagara. Araje mitsingi, ugahita ukubitaho amata se Mubare n'inyama birajyana. Ngaho nyine. Ndakubitaho kaji bihwanireho. Iyo mikino muri gukina ntabwo muzi iyo ari yo. Urumva? Murabimenya neza. Hari abantu bava i Kigali, reka mbanze mvuge rarahiraje ko ari prank se, urashaka kwirasa bubi. Hari abantu bava i Kigali, urumva, bakajya mu cyaro bazi ko bagafashe abanyacyaro Ndumva cyangwa nahita mpaguruka nkigendera. Ariko uzi guhaguruka, prank zose ngo ukorere urahaguruka, njye ko ntahaguruka. Nyine ndi gutekereza ukuntu nyimbagiye nyamuranga nkabaha umwanya. Ahubwo se kuki Papa wanjye arampamagaye. Itonde. Mwitabire kuri telefone. Oya, wikinisha umubyeyi, namubeshyeraga. Iyubahe, iyubahe. Ndetse ntwara 20,000. Sha, sawa. Pa, waramutse? Aramutse. Umeze neza? Yego. Ndashaka kukubaza ukuntu umeze. Mpinga yari amaze kumbeshya ngo yakwibye amafaranga. Yanyibye? Ngo yarakwibye we. Ni ko akubwiye? Yarabeshya kibwa. Ubirebe kuri YouTube. Eh? Cyari kiri kumbeshya. Amafaranga se ntari njya kuyihera? Yegora. Uri umukene se mubyeyi? Ariko ma, ahubwo nari ngiye kukubwira ngo undemere. Akuremere mpinga nzima. Njyewe se ndi tica wawe. Reka nze tubivuganeho turi mu Rosette kiganiro. afite amafaranga aguhe papa. Rosette afite amafaranga aguhe, n'uwirangaraho ni akazi kawe. None si ubwo nabyumva. Agutemo. Nashaka nyohereze na bibi. Oya, 20 se? ntabwo 20 ucuruza ubugoro? Oya. Hoya, akusaba nabi ubura kuvuga 20. Ngaho nyumvire pa. Oya, ugerageze. Akubite aho mari inkingi, akubita inzu ibipfunsi, akuremere. Natwe pa turaza kubivuga nawe njye nawe, ubundi mpinga nzima mu byacate. Ariko rero Nabagiye. Eh? Yatwunganira nyine. Ah, uramenye ngira uko ngenda. Ngaho uramenye nyumvira. isuka n'agatebo. Umva. Ndikuguza ndikubyihorera. Kandi uri kunkirisha. None si wowe mwihamagare, agomba kuvuga ko ufite amafaranga. Umva ntabwo akushaje ugira umunwa, ubwo si wibwiye papa gute? Umva nkubwire, hari abantu bajya mu cyaro pe. I Kigali hari abantu bafite amafaranga, ariko hari n'abantu baje gupagasa, gushaka ubuzima. Noneho kugira ngo agende uko imbaraga ze zingana, umugani wa Bibiliya, agashaka kwemeza abapipu. Noneho hari abantu nzi bagenda kugira ngo bakugure na byeri byibuze cyangwa na fanta, akakugurira ikigage, baguhe ikigage cya 300. Urumva umuntu waba umuhaye iki? Cyangwa se ukagenda aho kugira ngo utwarire wenda agatenge mubyeyi, cyangwa se agaceni, cyangwa se amavuta, ukagenda ngo wapize sitire, amafaranga uyamariye mu byo kwambara kugira ngo wemeze abapipo, aho kugira ngo ujye kugenda mu rugo nyine babone. Reka, kwemeza umuntu wa mbere ni ugushimisha umubyeyi, sibyo ra? Ko ndeba gutyo se mushenze? Kukureba uri akajura. Icyo kintu cyonyine ndiho kwemeza ndora. umubyeyi, wamuhaye igitenge, wamuguriye ishati nziza, wamuguriye umuceri, wamuguriye amavuta ngo ajye arya agafiriti. Urabizi ko mu cyaro agafiriti ni imboneka rimwe. Kuko shana igicucu. Nicyo kintu cyonyine cyo kwemeza Ukuntu mba ndi umuntu. igicucu. Ukuntu mvuze ngo bandike muri comment mu by'umupira se. Ubwenge bwanjye ntibukore. Mu by'umupira by'iki? Uyu mupira wa Lisa wibye. Ngo bandike muri ngo babyandike muri comment. Babyandike muri comment nyine, nubivuga nyine Alice yabya shandi ikigori. Uzi ibyo bintu nabivugiye ndi uwa fake Ahubwo sana. ni njye bujiji. Urumva abantu mwiba cyangwa abantu mwihanika, mugende uko imbaraga zanyu zingana, aho kugira ngo wibe. Abantu kenshi biba ntabwo ari uko ari ikindi, ni ingeso. Icyo ni icya mbere, ni ingeso. Hari abantu biba nta kindi kintu bagambiriye, ari ashaka kwitwarira utw'abandi gusa, akunda utuntu tw'abandi. Hari n'abantu biba kubera kutemera ubuzima babayemo. Abantu baza, abantu bize muri segonderi, bakorakora ku buryo batwara n'udusabune tw'utuyuzi, twa dusabune dutoya. Ariko ubwo ni mutwandikira. ukutanyurwa ra. Ni ukutanyurwa, ni ukutemera Cyangwa ni ubuzima ingeso. ubayeho. Hari ingeso, iyo ni iya mbere. Iyindi ya kabiri, hari abantu aba nta kintu abuze ariko akiba, ntabwo ubazi. Iyo ni indwara ahubwo, si gusa. Ubwo rero nashaka kureba niba Josette aba honnête, akantamo, akantuka, induru zikavuga, cyangwa se Ntabwo ntukana mwana, nditonda. Reka nkubwire, ni uko nagize Imana nkakubwira ko ari prank hakiri kare. Ubundi uba wari guhamagara papa wowe, wari kuba warakaye, nawe gukomeza kugucokoza. Kuki ntakomeje ngo ngucokoze? Kugeraho nkabivamo. Nashaka kubatamo rero ngo mbereke kandi mbabwire ko Ngaho ibintu bakatinga by'ubujura. twikorere ikindi kiganiro. Yego. Ngaho re, ngaho murakoze. Imana ibahe umugisha. Ariko nawe jya utekereza kabiri, utekereze icyo umuntu yakora cyatakora. Oya, wowe se, wowe ukuntu ubivuga wumva ari nabyo. Ari noneho ukuntu biba bivuze mu kaburage mvugana cyane. Uzi ko nayibye Shema nakwemera ko abyumva. Noneho yajya mbona n'utuye kutera agakusanya agashyira mu mufuka ngo ni ayi wewe Yezu we. Umva murakoze, mwakoze kunkurikirana. Ndabizi ko hari abantu bari team Mpinga Nzima, mwandike ngo team Mpinga Nzima wowe. Urumva? Nakawowe bagashyiraho. Nakawowe. Urumva? Ndabizi ko hari abantu bakunda prank, ndabizi ko hari abantu biri bwigishe. Oya, mbere y'uko bakatinga off camera, mpereza amafaranga yanjye. Twebwe twayateye imirwi, byarangiye. Cyakora ni makeya turi buguhe, ni nk'50,000. Sayo wangujije se nzakwishyura nyine. Murasetsa. Umva, genda ubwire Damascene ashyireho. Reka mbabwire, hano kuri Galaxy haba ihene yo mu ifuru. Niyo mu ijoro ahubwo. Yavuye mu ijoro, iryoha. Umva, iryoha hano kuri Galaxy Sibwo haba mwazi ihene. Abantu badakunda kurya ibintu byose, barya mushroom na spaghetti somehow, ndabinginze muzaze murya. Mana, biriya biryo biraryoha. Noneho ikintu kirenze, iyo nkoko nta mavuta aba arimo, ewa ari mu ifuru kabisa. Joselyne yamamaje ibiryo. Mvuze inkoko, ni ihene mwana. Ese ko navugishijwe, siko nyitekeje nkumva ubwenge buraturunye. Ngamba amafaranga yanjye, ubwo wayitera imibare ndabona. Oya, byarangiye kandi biri sere. Shema, mfasha senkani, ndamuha iyindi senkani. Joselyne, ntukine imikino mwana. Ukurireho. Takira, kuraho senkani, noneho uzane indi senkani, yabare neza utibeshye, aho kugira ngo twibe twamwiba. Mwakire. Mundebere, dore amafaranga yanjye ntiyuzuye, dore. Aho kugira ngo utwibe twakwiba. Shema, ubare neza. 30, 40, 50. Nta kundi nyine. Ihene ya 30 na 20 ya byeri na jus. Na byeri na jus. Ngo rweme, wibaza ko nayashyize mu mufuka we. None ahubwo se ko aremera tumutemo cyangwa tumusire umukire? Ko iyo nagujijwe yanjye genda batamo, ntacyo Nabizi nabizi. ko ari abagome biyaranje bakarya n'ibintu naryo. Ayo mafaranga se waburamo spaghetti? Harya zitwa ngo iki? Perepetuwa Alfred. Okay, ngaho bye rero, Imana ibarinde. Icyumweru cyiza, Imana ibane namwe. Ukwe ni intangiriro. Oya sha, bakatinga, njyewe ndavuga mu kiganiro cya kabiri. Ngo bye bye.